Ibihugu byo muri Afrika bifite abakobwa beza kurusha ibindi byose. Turi mu mwaka w'2024. Iyi ni top 10 y'abakobwa beza muri Afrika. Ushobora kumenya ibihugu bakomokamo. Tugiye kukubwira ibihugu byo muri Afrika bizwiho kuba bifite abakobwa beza kurusha ibindi byose. Tukifashishije urubuga The African Opponent. Nirurwa duteguriye ibihugu 10 bizwiho kuba byifiteho abagore bakiye cyane ku isura ndetse bafite n'imiterere myiza y'umubiri kurusha ibindi byose kuri uyu mugabane wacu wa Afrika. Tudatinze, reka duhere ku mwanya wa 10. Ku mwanya wa 10 turasanga igihugu cya Zimbabwe. Ku mwanya wa 9 turasanga igihugu cya Maroc. Ku mwanya wa 8 turasanga Angola. Ku mwanya wa 7 turasanga Egypt. Ku mwanya wa 6 Ghana. Ku mwanya wa 5 Kenya. Ku mwanya wa 4 Nigeria. Ku mwanya wa 3 South Africa. Ku mwanya wa 2 turasanga Somalia. Ku mwanya wa 1 turasanga Ethiopia. Ibi nibyo bihugu 10 muri Afrika bizwiho kuba bifite igitsina gore cyiza kurusha abandi bose. Aba ni abakobwa bakurura abagabo cyane. Iyo umubonye utekereza byinshi. Bafite isura nziza, imiterere myiza ndetse bafite n'imico myiza. Ibisimbi hamya cyane gusa ni beza. Ibinyamakuru byinshi byakoze inkuru bihuriza kuri Ethiopia ndetse na Somalia. Abenshi mushobora kwibaza ati se kuki u Rwanda rutarimo. Ciao ciao.